Asha direka twerekeze Rubavu. Twerekeze Rubavu tubabwire ko ahazwe nko kwa Gacukiro hamaze kubera impanuka ikomeye ya Coaster aho Virunga yagonganye n'ikamyo itwara mazutu. Ni Coaster ya Virunga rero yagonganye n'ikamyo itwara mazutu. Didas ni yibizi yatugereye ahabereye impanuka mu gitondo. Didas tubwire nimba hari abapfuye. Amakuru y'ibanze kugeza ubu aragaragaza ko abantu batatu ari bo bamaze kwitaba Imana. Ubwo umushoferi wari utwaye Virunga we yahise yitaba Imana rugikubita. Ni impanuka umuntu yavuga ko ari impanuka ikomeye kubazi nkaho kwa Gacukiro. Iyo Virunga yazamukaga yerekeza mu mujyi wa Kigali igeze kuri kiriya kizamuka cyahazwe kwa Gacukiro. Nibwo rero icyo gikamyo gisanzwe gitwara amavuta gifite plaque RAC 425 cyasekuranye niyo Virunga. Kubigaragara ni impanuka yari ikomeye cyane kubera ko uburebye aho abashoferi bombi bicara hashwanyaguritse ku buryo utamenya ko yigeze kuba imodoka. Kugeza ubu iyo Virunga yari yujuje n'ubundi abagenzi ukurikije imyanya bajyamo bari abagenzi 32 ndetse n'icyo gikamyo cyari gifitemo umushoferi n'umufasha wayo cyangwa se abazwi nka batandiboye. Kugeza ubu amakuru y'ibanze yandavuga aragaragaza yuko cyakora kubw'amahirwe uwo wari utwaye icyo gikamyo ntabwo aritaba Imana. Abandi nabo bakomeretse benshi bajyanywe ku bitaro bya Gisenyi ariho barimo kwitabwaho cyane. Gusa andi makuru arimo guturukayo aragaragaza ko hari abandi bakomeretse bikomeye ku buryo umubare w'abaguye muri iyi mpanuka isaha n'isaha ushobora gukomeza kwiyongera. Sazera, uku bigaragara ni impanuka ikomeye. Gusa icyo nakubwira ni uko ubu inzego z'umutekano zirimo na polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda, ubu hari ikimodoka cyabo kinini cyane gishinzwe kuzimya inkongi y'umuriro. Impamvu bakigaruye ni uko mbere cyari cyageze ariko cyongera kiragenda, ariko bakigaruye kubera ko cya gikamyo cyari kikoreye amavuta cyangwa esanse, n'ubundi iyo esanse yakomeje kuva ku buryo nabyo hari ubwoba bw'uko bishobora kuza guteza indi mpanuka y'inkongi y'umuriro. Ntakiri gukorwa ngo iracyari muri iyo modoka, ntakiri gukorwa ngo byirindwe. Ndakumva ntakiri gukorwa ngo byirindwe. Ikiri gukorwa ngo byirindwe ni uko iyo shami rya polisi rije kugira ngo rirebe uko ryacomora iyo bati yo mu modoka, kubera ko nta bundi buryo buhari bwo kuba bavoma iyo esanse iri muri icyo gikamyo kugira ngo babe bayimaramo, birinde ko haba impanuka wenda yindi y'inkongi y'umuriro ishobora guturuka kuri izi bikomoka kuri peteroli. Ariko se Didas, wowe uhabona aho hantu, urabona koko ari ahantu habi ku buryo haba impanuka cyangwa byatewe n'imigendere mibi y'abari batwaye ibyo binyabiziga? Mu busanzwe ubundi aha bahazi ni ahantu hahanamye, ariko aho impanuka yabereye ni mu rutangiriro rw'aho ubwo buhaname, kubera ko ababibonye biba bavuga ko iki kimodoka gitwara mazutu cyangwa se ibikomoka kuri peteroli cyari gifite umuvuduko ukabije, ndetse umuntu yanavuga ko cyabuze feri hanyuma kikabona nta bundi buryo wenda buhari bwo kuba, kuko ubundi buryo bwashobokaga bari ubwo kuyiroha muri iyo manga iraho. Urumva rero ko habayeho guta umukono umanuka hanyuma ifata undi mukono uzamuka, ari nabwo yacakiranye n'iyo Coaster impanuka ibuko. Ni ahantu n'ubusanzwe habera impanuka, iyo itangiye kumanuka kurumva haraburamo urugendo rutoya cyane kugira ngo umuntu agere ku bitaro bya Gisenyi. Ahantu naho ubusanzwe hari hasanzwe habera impanuka bitewe n'ubuhaname buhari. Gusa icyari kiriho ni uko hari harashyizweho uburyo bwo kwirinda ku buryo hari kamera ziri hafi aho ziriya kamera zo ku mihanda zambikira abantu kamera z'umutekano ku buryo umuntu yayibonaga yatangiraga kugabanya umuvuduko. Ariko n'ubuhaname n'imiterere yaho nayo ni imiterere ituma hakunda kuba impanuka kubera ko haracuramye. Yego, ni ahantu hatuye abantu. Ndabivugira ko akenshi habaye impanuka nk'izi nka mazuti kamereka nk'uko uri kubitubwira, usanga abaturage bashaka kujya kwivomera. Ibi ngibi bari abashatse kubikora na hantu ni korosi ku buryo bigoranye ko abaturage bashobora kuza kwivomera iyo esanse. N'abahari hari inzego z'umutekano, polisi yo mu muhanda irahari, abasirikari barahari ku buryo nta muturage ugeze umanuka wenda ngo ashaka kujya kwivomera iyo esanse. N'abake bahari bakumiriwe ku buryo bari mu gice cyo haruguru ntawegereye icyo kimodoka. Ubu tuvugana ni njyewe njyenyine ukegereye n'abandi bapolisi nibura nka batatu, ku buryo bya bikorwa byo kuvuga ngo impanuka irabaye hari abagiye kwivomera esanse, ibyo ntabwo biri kumwe.
Didasi nibiza urakoze cyane niyo nshuti Moyiza ati twihanganisha bita ababuriye ababo muri iyo mpanuka kandi nabakomeretse tubifurije kurwara ubukira ndacyayisenga Jean Claude nawe twihanganisha imiryango y'abo bantu batatu bahitanywe n'impanuka mu karere ka Rubavu ikindi kandi n'iby'agaciro kuri iyo miryango y'igatsibo yahawe isakaro biratuma babona aho baba batekanye bityo ubuzima bukomeze kugenda neza Gasigwa Evariste twumvira kundi izi kibangu ati twihanganisha ababuza ababo muri iyo mpanuka y'imodoka yabereye Rubavu Imana ibakire mubayo Daniel Nsabimana ati nibyo kwishimira kuba leta yacu ikomeje kwita ku baturarwanda badafite aho gukinga umusaya abo baturage bahawe isakaro igatsibo bazarifate neza bityo babeho neza bitwenge by'ijuru hati mbakurikiye ndi mu gakenke busasamana ni byiza ko baturage batekerejwe ubo bakabahawe amabati witwa Byiringiro Moyiza niwe tujye kuba duhiniriyeho yatwandikiye ati ndabumvira ingi ry'umurenge wa Jabana ati n'ukuri rwose ni byiza kuba Perezida Paul Kagame yarashyize abayobozi bashya bagiye no kurahira bityo rero tubifurije akazi keza cyane gusa ikindi twishimiye nuko abo baturage bo muri Gatsibo bahawe isakaro nabo bagiye kuba ahantu heza cyane dushimiye leta y'ubumwe ikomeje kwita ku baturage bayo ati hani Jabana dukunda amakuru umutugezo nka Radio Rwanda urakoze gushima reka twite Masoze kugeza ubu nta mashanyarazi mufite koko uziko kuri aka gasozi arimwe musigaye mu mwijima ariko ibyo ntibihenzera